mu rugo nkamubona, amashuri twizeho primaire n'ahantu nize nawe yarahize, gutyo gutyo. Ariko tuza guhura neza, noneho tubona n'umwanya wo kuvugana muri 2008, dukundana muri 2009. Mutoranya nyine, namutoranyije, hari ukuntu byikora. Ntabwo ari iyo ugiye gukunda umuntu, ntabwo ubihitamo, murahura gusa ukumva ikintu Biriza. kirabaye. Nuko 2009 kugeza n'uyu munsi ndacyatwika. Uyu munsi Melody aguhaye collabo, ubona hari ikintu yakumarira? Urabizi ko nayimusaba se, cyangwa ko yayimpa, cyangwa ko njye nayimuha? Wayimusaba. Ibyo nasaba akazi ka firigo y'iwabo yapfuye. Kuki utamusaba collabo, Ama-G? Izo dufite zirahagije. We na Melody. Izo twakoranye zirahagije. Ni amafaranga urakura mu butinganyi? Aho niyo muri ano mafaranga nagurije imbagara zanjye. Mbese mu buzima busanzwe? Ukoresheje? Nagurije imbagara zanjye. Why are you gay? Are you gay? What the fuck? None se ikibazo ukiri aho, wowe ubundi uratera cyangwa uratera? Ushobora guhura n'umuntu uzi kubikora, yamara kubigukorera neza ugahita uvuga uti: "Njyewe ibi bintu ngiye kubigumamo." Abantu baravuga bati: "Biriya bintu kubikora bigira ingaruka mbi nyinshi." Ngo hari n'igihe umuntu usanga w'umugabo asigaye yambara pampa. Ntabwo namushishikariza kubigumamo kuko bino bintu byisha mu mafi, natwe tubikora tubizi ko atabamo risk. Nijye kurangiza rero, nta kintu nkusaba. Bo tubwiye ko bakunda kugira gute, kugusesera mu gatafari. Bahita asi. Okay, bakurangirizamo muri asi yawe niho bagusa, sibyo? Niho bandongorera nk'umutipe, akenshi nkunda kumufata bene mo hano mu irugu, ukamugundira, sibyo? Ushaka kumva ko yashyiramo yose. Akanyanga mu mutara ndakakuroga. Umurongo. Umuntu wari waza kugusaba wari waza kugusaba ituru, ukabona aragutunguye? Ubona umutipe yambaye neza pe, yewe narifunze ku cyapa cya danje, umusore mwiza muremure, yewe Kubyinira he? Kubyinira hehe? Iki ngiki cy'akatari ujye uyarata. Niyo mpamvu Zamura ture. Niyo mpamvu yambara amakabutura. N'ubusa umuhungu warareba batangiye kuza yivugira afite amaguru. Ndamusabwa aransu. Ntabwo Agomba kuguha ibintu kada urabitanga, ariko yakimwifashisha amavuta. Njye sinuje amavuta, ninywere Primus yanjye. My brother, uzatwereka ubukwe ryari? Ni icyo cyonyine. Nasubije nanjye. Gisubiremo twumve igisubizo. Nabyo ubukwe nzabubereka. Yego, nawe arasa n'uwemera ko uzabutwereka, ariko yabajije ngo ryari? Kuwa gatandatu. Ntabwo njya mbonye namwemera. Uzi impamvu ntamwemera? Mbonye namurya umutima. Karitonda, karaho nyine, gahurira n'utwo tuntu two muri korari za dove. Kivu ya makende makatu kiwerewere. Ubaye gakumi mukomere, yewe we komere. Uyu mukobwa yabaye mwiza sha. Rero maze iminsi ufite ibihiswi kuja ku bwiherero bika cyane bikaduruza. Ibyo. Ibyo bintu by'imisuzi ni ibiki? Kuki wazanye nk'umuntu ari nawe wowe bavuze nk'ibyo bintu bakabikuvugaho, abana bawe, umugore wawe? Reka mbabwire rero, kuba navuga ngo Sadate yasuze cyangwa Kenisi yasuze, gahanguka umutima. Iwacu rero iyo tuvuze ngo aricyo tugiye kurya nizayoro ibintu maze iminsi ndi gushaka kwiheha wakakubitwa n'inkuba. Akanyanga mu Mutara ndakakuro. Kabura utubabi ngutu na ubundi hari igihe naciye nabi, ndagenda njya kwiriba hari nka saa 9 z'ijoro, imbeho iri gutihagura byadaye, nkuramo umukandara, nditegereza impande zose, mbanza kureba niba nta muntu, ndunamye, tuzi turatonyanga, tukajya turatonyanga. Ndakuvumye hagati y'abandi babyeyi tu. Ego ko mana yanjye, singiye gupfa we, bagiye kunduhamisha mana yanjye we, akakora ko umukobwa waterwaga inda y'ikinyana. Za nzozi zarizo rero ntabwo nari nzi ko ndaja mu mazi, zarizo nabirose saa 7:35. Urabeshya. Ndagapfosha Rukara. Sangahe? Saa 7:35 z'ijoro. Saa nijoro nsinziye. Mana we, mana uje umba hafi koko nibyo mbonye. Birajyanaga nari mpobeye uyu mwana sha. Yego yego, bahaye ikaze sha, yemwe bahaye ikaze, bahaye ikaze. Yari yarazimye cyane. Yari yarazimye. Hari abantu ariko barakaye nyuma y'uko rwose ngo shotoye The Ben, abafana be ngo basaba imbabazi. Mumbabarire ntabwo nzongera. Mumbabarire ntabwo nzongera rwose. Amba usabye imbabazi The Ben ku mugaragaro rwose. Okay, hari abantu bumvishe uvuga ngo nagende nta mazi yamvomeraga, rwose barababara cyane. Okay, narababeshyaga arayamvomera. Father fucker, friend fucker, sister fucker. Chungwa yese mo pepe Karame uri mwiza shengewe nanjye ndabizi. Nyemerera urukundo rwo mukunda niyo gahunda. Nkunda ibi nihebeye. Fuck you. Father fuck. Unyemereye nakuhatakeya ukambera meya tukabana paka. Keya sizo nshaka, Juno niwe nshaka. Umeze nk'igisebe cy'umufunzo kabisa. Shu Karame be. Byose byo kubyemera. Simba nshaka kubabaza kuko wakuzura inshuti yanjye. Mu rukundo mfite uwo nkunda. Joyeuse mo bebe Karame kutavuga. Joyeuse mo bebe uri mwiza mo bebe nanjye ndabizi mo. Iyo uri kuririmba wumva ubundi uba wumva uri kuririmba indirimbo cyangwa uburirimbo urw'ubonye. Joye uzasenga wirirwe mu butayu uri gusenga, uzi uko nabwiye Yesu ko ajya ambwira ngo ngikanyarira ntabwo nzajyayo. None se mu butayu uzajyayo gukora iki? Ngo njye kwirirwa mpennye mu ishyamba we, ndasengera umugabo niba umusore wuba ufite gahunda ashaka umukobwa ufite imodoka ndayifite. Bakambya ngo si uwawe, ndavuga ngiye kwisengera Imana. Ubwo rero igihe kigeze ni uyu nyine, ni uyu Imana bwate ni uyu, kandi yamunyeretse ahantu hatandukanye. Oh man. Ngo urasi. Mbabaje, ntabwo mwakora akaririmbo nka collabo cyangwa se mugakora? Manibu, ibyo Nyagasani niwe uzi izikiri imbere. Tuzayikora da, ariko hatarimo nde? Hatarimo Juno. Juno ntabwo yabura Umusore kuza. ugiye Gahanguka umutima. Uzampata imihini ngo Kandi koko nanjye amakanzu Tujya wambara ntabwo amakabutura. Yeah. Ye, niyo wambaye ikabutura ntabwo ugira mu nda hanini, ariko iyo wambaye ikanzu nibwo ugira mu nda hanini. Ugira mu nda hangana nk'umutiba, ariko ntari. Umuhungu w'Imana. Ese Joy, ubu ngubu Imana igutegetse gusubira mu kazi wahoze ukora, wagasubiramo? Yegora. Ariyo yabimbwiye nagasubira. Wowe? Njye ntabwo nasubirayo, namubwira nti ngiye twumvikane, ntabwo ndasubira kumesa ngiye mu ntoki hadacika. Ni ntabwo None se Imana iyo ikuyoboye ahantu nyine ibizi n'impamvu ikujyanye. Iyo wanze ntabwo ntakigutwara. Gusa karakundaga igihugu, Mana we. Wamushenze. Wongeye kukohereza amafaranga ngo kuri Western Union, niba ari Western Union ntumbaze. Ase baba, ko numva we Imana igusubiza ukumva, njyewe wazayimbwiye ba. Njyewe Imana twarakundana, kumva ikintu twapfuye amasezerano yampaye, mbona amasezerano atazasohora kandi mbona ari hejuru y'ubuzima bwanjye. Ariko ubanza ashobora kuba afitanye umubano n'Imana cyane ku buryo anayivumburaho. Turashwana, niba uzi ukuntu umuntu ashwana na chéri we, niko nanjye na Yesu tumeze. Motherfucker. Ndamubwira nti ngewe wanze nyana i Kigali, umpa amafaranga y'inzu, nutayamuyareke njye ndasubira mu cyaro utagira ngo. Urabona umuntu wakubise umutwe w'uruhara. Ngo mafude twa amaso yanjye ni wo wareba urukundo maye makwifuza kandi sinzicuza. I love you, mon bébé. Afande, njye mfite ikibazo. Ako se waba wiretse? Ariko ndareka iki, afande? Ratanyumva, njyewe mubwire mumbabarire, nazanye ikibazo. Njye bimaze kuba imyaka myinshi mu Rwanda tugishoboka. Afande, rate ni kwa kundi usanga umugore yazanye ibyo kunanirana. Oya, reka nshyire isakoshi hirya. Afande, njyewe uyu mugabo tumaranye imyaka 5. Mu myaka 5 tumaranye, kundongora kwe ni ukunzanira akajagari mu gituba akanjagaraza. Ariko ke Bya bindi. Ariko bumva nk'ibintu uje kubwira umupolisi. Ntabimubwira se ntibashinzwe kuturenganura? Rega icyaha iyo cyakozwe kirarenganurwa, icyo ni icyaha, uri kundenganya. Mu myaka 5 ndenganya narihanganye, ntabwo ari myinshi, uri kumva afande? Njyewe ikibazo mfitanye n'uyu mugabo, najyaga numva bavuga ngo gupfubya, ntaramenya ibyo ari byo. Ese afande, ibintu bya bintu byo kuza ahubwo urakubwira ibintu byo kwicara mu bantu bakabiganiraho. Ese amaye umwanya nkareka kumvugiramo, naho ko bari buguhe umwanya wawe ukavuga ukisobanurira? Money G, byorere money, byorere n'akazi. Money G, karume money, mwihorere money, mwihorere.